mwabasa nawe nta wundi abereye guhimbazwa, nta wundi ubereye gusingizwa, nta wundi ubereye gushirwa hejuru. Izindi mana zose ntizivuga ntizikora. Tugushize hejuru Mana, tugushize hejuru Yesu. Izindi mana ntizivuga, izindi mana ntizikora, izindi mana
Imana yonyine niyo ikivuga bikaba. Abanezero reka turambure ibiganza. Haleluya. Tuvuge ngo ku musaraba mwiza niho umuntu. Haleluya. Niho twaboneye amahoro, niho twaboneye agakiza. Amen. Ntituba twazutse hari abandi bari mu bituro n'abarwaye ariko twebwe
haleluya, haleluya. Hari cyose yakoze mu buzima bwawe. Niba hari cyose yakoze mu buzima bwawe, murangurira ibiganza. Ubwire ngo ndagushima Yesu, kuko watanze ubugingo bwawe ku bwanjye. Ndagushima Yesu, kuko wankoze nakwiriye. Ashima uwatwunze n'Imana, ashima uwo watubera umuco, ashima uwo wadukijije, ashima uwo wabariwe iyo Yesu aza kureba mu bakomeye, ahari njye ntabwo nari kubaho. Yesu yaza kureba mu bantu bafite ubutunzi, ntabwo nari kubaho. Yesu yaza kureba mu bantu beza, ntabwo nari kubaho. Ariko yadukunze kubw'urukundo rwe rwinshi rutagira akagero. Tumuramburire ibiganza Yesu. Ijuru n'isi bya mbere byari bishize. Ijuru
zamuvuze namubiganza izo zanesheje ubuzima wa musaraba yikoreye niwo wanesheje agakiza zamurunami yakubiswe izo zanesheje amahoro yamisuma Mutima wanjye himbaza iyo mana
cyane Amen. kuko turi amahoro.
yaje gutangira hareze iminota mike gusa nta kibazo ndahebye imbere abafite mikorofone tuzamura icyubahiro cye tuzamura icyubahiro cy'Imana nta mpamvu n'imwe wotakaza ibyishimo mu nzu y'Imana nuzoza ugera mu nzu y'Imana uzurinda ibitekerezo byawe gusubira hanze abantu bari kuri sound mutuzimirize uzurinda ibitekerezo byawe bye kurangara kubera ko iyo tugeze hano tuje guhura n'Imana. Haleluya! Kongera neza Imana. Uza kuzamukaho mu ntebe yawe. Zamuke. Je maze imisi tekereza ku musaraba wa Yesu. Tekereza agakiza. Nawe kubu. Tekereza n'imibabaro Yesu yagize ku bwacu. Nta kintu na kimwe cyotuma ndahimbaza Imana. Haleluya! Kongera neza Imana icyubahiro. Ikibazo uzamura icyubahiro cy'Imana kuko icyo cyonyine ntikijatuza uzamuke none. Haleluya, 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 haleluya. Wongera ucurange twongere turirimbe bukeya twera unyeganyege wibagirwe ibibazo. Buriya Dawidi igihe Sawuli yategwaga n'imyuka mibi yaracuranga gusa imbaraga bizigaho mu guhimbaza Imana harimo ibanga rikomeye. Haleluya. Twagiye curanga kandi wihute tubitonde.
turahimbaje izina ryawe rikomeye, izina ryawe twahereye ubuntu. Mana we, asante kwa tugiriye neza, asante kwa dukunze, asante kwa Mana wadutekereje, asante kwa wadutekereje mu ijuru uraza uradupfira. Haleluya, haleluya. Izina ryawe rirakomeye, izina ryawe rirahebuje, izina ryawe rirarutana amazina yose. Ijambo ryawe rivuga mu mazina yose azibagirana, ariko izina ryawe Mana rizahoraho iteka ryose. Tugeze ahantu Mana twaje kumva ijambo ryawe, ijambo ryawe rirakomeye, ijambo ryawe rifite imbaraga, ariko turi abantu nta gaciro turiha nk'abantu, ariko turasaba imbaraga zawe, turasaba urukundo rwawe utugirire neza. Imbaraga zawe ziganza ahantu, umwuka wawe utegeka ahantu, tutari kumwe nawe ntacyo twabasha, nta n'icyo twashobora Mana, ariko tuguhaye ikaze ahantu, uzubane natwe Mana, ibintu byose bikorerwa ahantu, uzubane natwe Mwami Yesu. Imbaraga zawe ziganza ahantu, ukuboko kwawe kuganza ahantu. Asante ko tugiriye neza Mwami Yesu, ni mu izina rya Yesu tubisabye, amen. Haleluya, duheze Yesu icyubahiro. Naje nakererewe ariko